Ako se sister, buriya rero hari ibintu umaze iminsi mbona kuri petit frère, biriya bintu yagiyemo ubona njye mba mbona tuzabishobora pe. Umva, reka nkubwire bro. Njyewe uriya muhungu arananiye pe. Why? Wallahi arananiye. Umva mbwire. Reba ibintu amazemo iminsi ari kwikora. Njye biriya bintu Mu gitondo yabyutse, ntakoze ibyombo, ndakoropa, ndateka, wowe ndamesa. ibyo uvuga rero Njyewe ibyo ntabwo ntabwo ubizi. Njye nabishobora, turarana ntabwo ni njye byavamo. ubizi. Njyewe reka nkubwire, Buri ntabwo gitondo njya byavamo. kumva saa 10 nkumva arabyutse ngo agiye muri siporo. Wabyihoreye. Izo siporo ntazi icyo Njye biriya bintu kizamugezaho by'ibigufuri byo kubyuka afungura asakuriza umuntu, ntabwo yakoze ibyombo, icyo akoze ni ukubona saa 10. Ubwo turabona byari. Wigize umuntu w'umukinnyi, ibintu ntazi aho uzamugeza. Umva, reka nkubwire bro. Ariko ubundi njye wambwira ikipe akinamo ubundi. Umva bro, reka nkubwire, izi ni kintu njye ndumva icyaba cyiza ari uko twajya kumureba. Ariko ubundi Aho mugani kubundi koca wabona ahora umureba. bitubwira, reka tuzigireho twebwe tumurebe. Ko nta nijoro Turebe koko arazana n'ibintu aba hano. arimo, uretse kugenda kuri aza arya Mu gusa aryama. gitondo ndabyuka njya mu murima nkateka. Mbabazwa n'ibiryo arya buriya. Noneho ako ntabwo ubizi, ntabwo ubizi, uzi noneho yasanze ntatetse. Noneho rero ngo usetse, kuva yatangira kubijyamo asigaye arya cyane. Wowe ntabyo uzi noneho. Reba uburyo nananutse, Jyewe nsigaye nitangira nyine. Uzabibaze njyewe ukunda guteka. Ewa, maze kumurambirwa njyewe man. Uzamanze nkubwire. Yasanze ntari nahishe, aragenda akicara muri salo, mana inzoka. Byihorewe, ntabwo uzi saa 11, saa 9 aho mba nkubwire ikiza. Ubundi waratse tukajya hariya avuga ku kibuga yirirwa, tukajya kureba ibintu yirirwamo, kuko nimba ari nabyo ko wasanga natubeshye. Ndanabirambiye. Kuko Maze ubu ngiye nkubwije ukuri ko Ahubwo n'udufaranga nari mfite ejo bundi ngo wakigura. watuguze amasogisi. Ntabwo byashoboka. Ewa, ni kugeraho kabisa. Yo Kampala! Umeze bite musa? Fresh man. Ariko rero nawe wari umaze iminsi ari Ndagenda se. Ngiyemo hano hepfo man. Ari hepfo se? Eh. Umuntu yanaguherekeza ariko Manukemo ntarebe man. Twatumaze iminsi tutanavuga. Nanjye rero nta hantu ndi kujya ubu ngubu. Oya, kujyanaho nta kibazo. Nanjye Oya, nta ntarebe hantu Imana. nari mfite gahunda yo kujya. Nari mvuye hariya hepfo gufata udufaranga ukuntu nakorera akamashini. Akazi se biragenda man. Akazi ntaribi n'ubu ngubu tuvugana. Eh. Mvuye kureba umugabo narovirije akamoteri hariya hepfo. Uracyaziroviza man. Noneho ubwo akazi kari ubu ngubu. Eh. Ntabwo wabyumva ubu ngubu nubwo kuva mu gitondo kugera nimugoroba. Eh. Ntabwo nkibona akanya ko Noneho ujya kugura kamwe se man. Ah, umva mba nkubwire wowe. Eh. Ibyo kugura kamwe n'ubundi ntabwo nari kugucika tutakabona. Ariko nanjye meze Ahubwo neza muri iyi wari uri minsi. kwerekera. Nari ngiyemo gutya man, nari ngiye kureba nanjye umukire. Eh. Ngo anyereke nyine akantu njya kumudepana. Rero Ni mu madolari gusa. tukabanza man, tukajya muri iyi kureba uwo muntu. Eh. Noneho ubundi tugahita tugenda tukicara dufite umwanya, nta Tukanakama. gihunga cyo kwiruka. Noneho mperekeza murebe ndebe n'ako kazi. Tukabanza tukikoza tukamureba, ubundi tugahita Gahunda ni iyo ngiyo. dukomereza ku gufata ako kantu. Petit frère nacyo rero. Sha musaza wanjye nawe ntangiye kumugarukira. Iki gipeti frère cyarihebye rwose, reba ahantu. Urebye ahantu avuye, reba ahantu avuye. Ariko se ukuntu mpindutse we. Oh, Rafael. Meze gute Sime? Ese ko utasuhuza byanjye? Ase man, uretse njyewe uba ukugira imwe nk'umuntu turarana nkagusuhuza, ubundi yakabaye agusuhuza. Ese ko yandakariye byagenze ute? Hmm? Ase man, ibintu uba wakoze ntabwo ubizi. By'ibiki se kandi? Ase ubundi Ikintu se njye nakoze. Ese ubundi imyitozo yivuyemo ra? Urumva mvuye mu myitozo ubu ngubu nyine twari tuyisoje nawe nari nawe. Ese sister ko atavuga abaye. Umva bro. Ni ukuri, bro wanjye, ariko ndumva ari wowe ngo Oya, buretse nese nakoze iki? Akoze. Nakoze iki? Man, Nese kujya mu myitozo se ni ikibazo? Ntabwo ari ngombwa ngo abigusobanurire. Kumana. Biriya bintu urimo wabiretse. Aya mari, biriya bereka bizarya, man. Ase Ese bizarya. mwebwe mubona Reba bizarya? igihe Oya, bizarya, oya, man. reba igihe wahereye, man. Oya, biriya Ngo bizarya. bizarya, bizarya birya. Biriya ni ibintu bifata igihe Bizarya kinini, birya. man. Petit frère, biriya bintu nta ewana. Wowe umva se, bro. Oya, umva nkubwire se. Wowe Ako jya ubanza tuza, ukomeye, uzajya Ako se man, wabyihoreye biriya Wowe bintu tuza, kweli. man, tuza, biriya bizarya, man, biriya bizarya. Biriya bizarya. Sako bari sister. Umusisita wacu, ako se uzajya ubona wowe twakubashye nawe ubundi wakabaye ufatiye Tuze we. Umva nyine. Wakabaye ufatiye umurezi Man, uyu sister wacu ntazatwicira, wallahi. Kose Umva se. ubundi wakabaye ubibwira uyu Man, murezi wajya umwumvira tu. Asa umva nkubwire se, garuka hano. Hano ugiye mubwira ukuntu muzajya muhora mushwanamo muri basaza banjye, mba ngomba kubagira inama mukanga kunyumva. Reba ibintu. Mwagiye mwunyumva, ndabiye. Njyewe Umva se, si uba uzana akavuyo? Mufunge iminwa yanyu. Reka nkubwire njyewe. Mufunge se. Reka nkubwire, ntakubwire mwana, ntakubwire. Aho sha, nuko ndi mutoya ubundi, nuko ndi muto. Ese ubundi mwagiye mugabanya umunwa? Aho tubwire se. Mwagiye mugabanya umunwa, muzirikinde ibi byose turabiganirira mu rugo. Nuba uzana akavuyo ariko. Turabiganirira mu rugo. Uribuka, uzi ko sex yanjye yajyanye ngo agiye kuyagura amasogisi kwe? Senkisa se, senkisa, senkisa iki? No se biriya bintu Sex, bizarya. sex, ejo bundi uzandikwe 500,000. Ase 500,000 uzabihembwa ryari, mwana? Ariko man, Igihe utarabona na sex yo kwita amasogisi. dutashye, dutashye. Tugende, ntacyo. Kugenda, ariko ndabashyira ku mugozi aho byabereye mwirirwa murwana mushwana. Sister, mva nkubwire. Bro, niba ufite Ndababwiye ngo tugende, njye kubashyira ku mugozi. Umva. Ndabashyira ku mugozi, Oya, ntabwo murangiye. Ibyo byanarangiye, mureke mbabwire. Ariko ubundi mwebwe mfite basaza banjye cyangwa n'abo bagiye gutoragura mu muhanda. Ngase muri mayibobo. Ngari mubanze. Muri mayibobo. Ibyo twanabirangije. Uribuka ahantu Viye yari yabwiye ndake? Muzibe tujye mu rugo. Nyine Nta urashaka mpamvu yo ahantu Viye gushwanira yabwiye. ku genda hibuka. Nka reka noneho njyewe njyana na cya Bro, uzi Ha, ko handi byibutse we. Akantu keza. Ngwino umerekeze wowe. Wowe. Ariko se tuzi n'ikindi, wowe reka njyane na petit frère amperekeze kureba uriya muntu, tujye kwa Ndabirambiwe. Urabizi ko Viye yari yantumye. Ase ko nari naniwe, man, ko nari naniwe. Ako wajya unyubaha, mwana. Nari naniwe, mwana, ariko njye nataha. Oya, reka tujyane. Mugende. Sister tumusange mu rugo. Nizere ko Kandi mutari urabizi bushwane. inzara yawe nose urananiwe ko atatetse urarya. Iby'inzara ntacyo bimbwiye. Wereka tugende. Mugende Merekeza mujye turasanga kureba. amaze kubicayura, Ibyo umuherekeza kwa byibyo ubundi Bandabirambiwe. mugende, njye ntacyo. Narebe njyanira aka kantu mu rugo. Kamujyane ntacyo. Ako yashoboye. Oya, gatware ko naguhaye bag. Sanagende nkamutwaje, nta kibazo, tugende. Sawa, bro. Ajyana n'iki gipira. Mugire amahoro. Nta ntacyo, turaje natwe. Si uwo ninde uri kumpamagara aya masaha? Allo, chérie. None se uri hehe? Wow, okay, nari ndaje duhure, nta kibazo, sawa. Man, wumvishe umuntu sister ari kuvugana nawe? Kumva na Ndetse nkwereka ahantu Viye yakubwiye, reka tube avugamo tuyihoreye. Ibintu byo guhura. Reka tube tuyihoreye, man. Kiriya kijama n'igihe bagiye guhura twaza kukivanaho amafaranga. Reka turagenda runono gake gakeya, man. Ewana. Hari ibintu ubundi kwa Ndabirambiwe ndaba njyayo. Gahunda tube tuyihoreye kabisa. Reka noneho dushaka ukuntu twitsimba ahantu. Dushaka ahantu twitsimba, man, dushaka twajya hano. Ngwino tube twitsimbye hano. Tsimbe hano, uwo mujama arahura. Yihorere. Hariya abaturuka wowe turamucungira hariya. Wowe tubuza gusa. Twitsimbe hano, twitsimbe hano rwose, turaba tumureba na hariya haza tubareba. Nanjye Turaba ijisho tubareba rifite. neza. Urabona ko nawe uriya mubosi wawe rero ntabateye Bose gusa ndi yego nyine. agutesheje umwanya nta n'ikintu. Unoze ntubizi kubakira, ahubwo gahunda yari ihari, sibyo? Gusa Hari kujya kunywa agacupa. aguhaye nayo. Hani nta byada, ariko njya kunywa agacupa. Nta kintu, ariko byose reka turebe ukuntu tugera. Ariko hano yamaze kuvugana n'umubebe wanjye, sibyo? Nanjye kumureba gutya turaza kujya nyuma, mwana. Ujye kuri rasheli. None se ibintu bye Mane kajya kumureba cyangwa agacupa nyuma cyangwa unamerekeza. Niba ujya ukura ku bintu by'ivi na ivi, nahita nkwerekeza. Merekeza nawe. Noneho nkaza kujya ngucungira ko nta bintu Ntari bimerekeza. Tugakora nawe kandi noneho nta bintu bihari. Ese murahurira hano? Turahurira hariya imbere, mani. Ikimodoka cya polisi nabanza gikora. Wabadepana se, mani, wasubiza ziya zinakwama. Ariko reka tubanze dukurikirane gahunda. Akazi, mani, dufite n'amafaranga. Byatari nawe. Umva, byihoreye. None se umeze neza? Cyameze neza. Yitwa Ndamaze, nanjye ndi umucuti wa Kampala. Yaduhurira henshi. Ngonde. Yitwa Ndamaze. Yitwa Ndamaze. Ako je mwagiye Ndamaze. Ndamaze se bisobanuye iki? Ni Ndamaze. Uzi, urumva icyo ari Igifaransa? Ah, Ni okay, Igiswahili. fine, nta kibazo, nta kibazo. Yitwa Ndamaze. Ameze neza se? Sibyumvikana. Ese ko twaburaga? Yego. Yego. Ase wowe ntabwo uba ubibona? Bangukumbuye chéri wanjye. Meze fresh se. Igo sha, umeze Tujye neza. kuganira hariya imbere duhunge umuhanda. Muhungu wanjye. Uraza guhuza nyine kamanze mbere na chéri wanjye. Ni gahunda yanjye. Sawa. Ajya ngo bakwita Ndeda. Njye nitwa Delphine. Ni umugore wanjye mwana. Yego. Ngo nawita umugore pa. Umugore Kampala nta kibazo. Abibonye ko kimujyanye. Reka noneho tubagogere, ewa tubagogere. Vuga gake, vuga gake. Tubagogere, tubacunge kabisa. Tuvuge. Se we, ntabwo wakize. Ntabwo ubibona mwana. Se mbona uceceka nabi. Mwana nawe tuma wiyaduje tw'udutenge nawe Njye nanjye tuba twambonye. ateye intanga bari sasa. Ntabwo ukuntu bari sasa. Niki iyi telefone ya nicyo nshaka. Telefone urayijugunye se? Ndayizi. Ah, nawe naho ntungura. Yego, uwa mbere. Uradusobanurira iki? Ko twari tuzi ko ugiye mu rugo, ibi ni Uyu ninde? Uyu ninde muri kumwe? Uyu ninde? Uyu ninde? Uyu ninde? Ubundi ibi ni ibiki mwawe muri mu muhanda vraiment? Twari tuzi ko ugiye mu rugo, ko ugiye hehe? Mu muhanda ntabwo tugenda. Urabidusobanurira mu rugo. Please subscribe my channel and press the bell icon to get free content.